yari yambwiraga gusengera mu barokore hari ikintu cy'ambere nahitaga ntekereza ukuntu barokore muri ADEPR hari abaturage nahita ntekereza udutambaro twabo n'ibijipo byakubita huko bigera hasi nahita ntekereza ukuntu nta fresheri bagira kandi ngiye narigiriraga umusatsi sokoza Miss Tutsi nkanasukisha ndi umukobwa mwiza hanyuma umugabo wanjye tujya kubana twamenyaniye ahantu nakoraga akazi ko mu rugo niho twamenyaniye igihe cyarageze ndataha nsubira iwacu aza kunsura ajya kumbwira tujya kumenyana ijambo yambwiye ni rimwe yarambwiye ati ndashaka ko tubana iyo ngeze aho njya mbwira abantu ngo uw'abandi ntiyigeze ashuka turabashohoje rero abakunzi ba mumasharire n'abakunzi banjye Mana y'amahoro ibaho umugisha turabashohoje turabahobeye mwebwe aho mudukurikiranira hose mukomeje kuryoherwa n'ubuhamya bunyura kuri Mama Charlene Official nifuje rero kugenda mbaha ubuhamya bw'ubuzima nanyuzemo kugira ngo mwumve aho Imana igukura naho ikushyitsa shingiye ku ijambo rivuze ngo n'igiti naho cyatemwa cyakongera gushibuka kandi haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro ku bantu babuze uko babigera haracyari ibyiringiro ku badafite shinge na rugero haracyari ibyiringiro ku badafite po na ruguru haracyari ibyiringiro ntuzigirire nabi ushobora guhura n'umwijima mu kwezi kumwe mukundo ugacakirana n'umucyo wahura n'igihombo mu mwaka umwe mu wundi igihombo kakivamo ubuzima bugenda bugira gutya n'ubona uko bitanye n'umwijima ntuzigire ngo nta mucyo hari ariko nje kukubwira ngo naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka ni muri bwa buhamya rero tugeze kuri episode ya kane nagiye mbabwira ibintu byinshi abo twatangiranye nababwiye ubuhamya bwanjye bwa nkiri umukobwa mbabwira ukuntu byagenze ariko ubu ndashaka kwinjira uburyo nashatsemo ubushize twari twaganiriye mbabwira ukuntu nabonye imashini imana yampaye imashini ntangira kwikorera adoda imyenda bita gacanga canga n'indi myenda nakoraga mu mashuka ntangira kuyidoda ntangira kugira ubuzima ho gakeya nditunga noneho mva mu biganza by'abo bagabo bagendaga banzengereza ntangiye rero gukora n'ubundi ubuzima ntabwo bwanyoroheye reka mbabwire hari indirimbo ivuga ngo bashiki bacu baragowe uriya muntu wayiririmbye ni ukuri kose baragowe mureke mbabwire abana b'abakobwa cyangwa se n'abagore uburyo bagaragaramo cyangwa uburyo abantu babafatamo ntabwo byagakwiriye umusore iyo abonye umukobwa aba amaze kubona ari nk'ibiryo bihiye biteguye mu masorori n'amasahani agiye kwiyarurira akarya ariko ntabwo ariko bimeze ntabwo abakobwa ari ibiryo bihiye umuntu wese agomba kuza akarura akarya kuko ndabizi neza ko no muri saro y'umuntu ugiye bagategura ntibaguye karibu ntabwo watinyuka kwinjira ngo ujye kurya ku biryo utahashye cyangwa utatetse rero urawaririmbye ngo bashiki bacu baragowe burya nubona uri umukobwa ukabona uvuye muri urwo rugamba urashatse utandavuye ugakora ubukukazi wanyu ujye ushimira imana kubera iki iyo utambutse umuntu wese aba agushaka kandi waba mwiza waba mubi abantu hari nyine hari abantu bakunda gutandukanye uwo uri we wese uba umeze nk'ibiryo bihiye umusore ushonje aba yumva yakuryaho umugabo ushonje aba yumva yakuryaho kandi uko kuntu mubifata ntabwo bikwiriye ntabwo ari ukwiye kuba ibiryo bihiye mbere y'abagabo n'abasore rero abana b'abakobwa bagira urugamba rw'abagabo n'abasore narabireba ukuntu ndi umwana nkabireba ukuntu ndi umukobwa ukiri mutoya ariko umusore agaca aha ndagukunda undakanyura hano ndagushaka umugabo abagabo n'abasore ni ibintu bibi bitesheje n'umutwe binababaje ndetse binabangamye rero njye nabonye sitiresi z'abagabo mbona sitiresi z'abangenza n'abangendaho mbona ubuzima bwanjye ndimo bwo kwikodeshereza mbona n'ubukumi bwanjye naho ngeze mbona sinzamara imyaka ingahe
ndi muri ubwo buzima bwanjye nyine noneho nitegereza ubuzima urakata hano bino nkujyane muri sport wakata hano ndi ndashaka tuzasohoke undi yakata tuzajyane kwa umupira wa APR na Rayon undagaca hangaha tuzajyane hano hazabera ibirori binibi ukabona ko umuntu wese agukeneye kandi abantu bagukeneye harababa bagomba kukubikamo sida abakubikamo imitezi abakubikamo inda zitateguwe abakwandarika abakubwira ati singe uza utera inda ngenyine abakubwira ati ibyo ntubimbwire nimba twitureba iyo ubijyane ntabwo twigeze tubisezerana abakwihuhakana abagutera inda yarangiza akimuka aho yaratuye aba hari n'abava mu Rwanda bagatoroka ni bene nkabo burya nta bazima bari ni mbarwa nago apfa kubonamo abantu bazima ujye utinya umuntu ushobora mushobora kubana mu mama mu byiza ariko haza makuba ntayagufashemo nta kiba kigenda rero njye bajya gufata umwanzuro wo gushaka njye gufata umwanzuro wo gushaka niza mbuti ya jenari nanzi naricaye ndareba sanga amashuri inize nayarangirije aho ngeze kandi nicaye ndareba mbona nta yandi maherezo hari abanga gushaka kubera ko bakomeje kwiga njye nari narayarangije rene nagarukiye mu wa gatanu primaire hanyuma umugabo wanjye tujya kubana twamenyaniye ahantu nakoraga akazi ko mu rugo niho twamenyaniye igihe cyarageze ndataha nsubira iwacu aza kunsura ajya kumbwira tujya kumenyana ijambo yambwiye ni rimwe yarambwiye ati ndashaka ko tubana iyo ngeze aho njya mbwira abantu ngo uw'abandi ntiyigeze ashuka nta rukundo yigeze ashuka nanjye ntabwo namushutse twabanye turi abakoboyi yari umurakari yari afite ibyamurakaje nanjye ndi umurakari ufite ibyandakaje n'ibyambabaje mu buzima nanyuzemo nawe ibyamubabaje mu buzima yanyuzemo nta sheri yigiriraga nanjye ntazo nari mfite nta sheri bane ngo mbyo ngo arayimpaye ejo bundi arayinyima twabanye mbona ari umukoboyi nanjye ndi umukoboyi muri make ntawahemukiye undi tujya kubana naravuze ntubu buzima bwo kubaho ndi umukobwa mbona igihe gishobora kuzagera nanjye nkaba umunyabyaha nk'abandi bakobwa nkazatwara inda nka buriyo nyerekeza ndavuga no kugira ngo nzaruhe ndi umukobwa nzaruhe ndi umugore ambwira rero ngo tubane yari ameze nk'umuntu uri koroso wabyukaga sinendaga gusenga ngo mbaze imana ntayo narinze nta nubwo nendaga kujya kugisha inama runaka nta muntu nagiraga nagisha inama niyo mpamvu njya mbwira abantu ngo inama mutangiriye kera mwarakererewe nimureke nkora ibyo ushaka rwose mwarakererewe igiti kigororwa kikiri gito mwiza kumpa nashaje byarabacanze mu ndeke nzajya nkora ibyo ushaka icyonze nuko imyaka amaze muri iyi si nza ahantu nanyura nkatsikira nza aho nanyura nkapfa nza ahantu nanyura nkakenyuka nza aho nanyura nkarama nza ahantu nanyura nkabaho neza nzi naho nanyura nkabaho nabi rwose utiriwe ungira inama utagize icyo umbwira inzira zose nazinyuranyemo n'uwiteka nzikiza n'ikibi fata umwanzuro wo gushaka atari uko nkeneye umugabo fata umwanzuro wo gushaka atari uko nkunze ngo nakunze ngo ngiye gushaka abagabo njya gushaka ameze nk'umuntu ugize gute uhunze ariko izo nzira zose nanyuragamo nubwo ntari nazi amakuru arimo ariko imana yo mu ijuru yo yarinzi haleluya ndetse iyo ngeze hano njya mbwira abantu ngo ntabwo nicuza kuba narashatse kuko uko nashatse kose n'inzira nanyuzemo nubwo nta terambere ry'umubiri nakuyemo ariko nakuyemo iry'umwuka ibyo nize mu rugo nibyo byangize uwo ndiwe kandi inzira nanyuzemo ntangira urwo rugendo nizo zangize kuba nabo umujyanama w'umuntu cyangwa nkaba nakwigisha ubuzima nkakwigisha uko ukwiye kubaho kandi ukabimetiriza ukabifasha imana nihabwa icyubahiro byarakomeje rero turabana tumaze kubana twabanye ndi umuyisilamu tubana we ari umurokore waguye imana rero igira abana ntigira abuzukuru buryo ushobora gukizwa ariko kuba ukijijwe ntibivuge ko n'abagukomokaho bose bagomba gukizwa ni nayo mpamvu nubwira abana bawe ngo nimukizwe ukabona ntibabyumva ntuzabafatira igihano ngo ubicishe inzara ngo ubatoteze uzabareke nawe ujya gukizwa ntabwo agakiza wakijijwe ari ako wizaniye ni imana yakaguhaye igira abana ntigira abuzukuru narakijijwe we arakomeza aragwa
twabanye ari umurokore wo muri ADPR murokore wa mbere y'intambara waririmbye muri korali y'urubyiruko njyewe tubana ndi umuyisilamu hanyuma maze kubana nawe ni nabwo nahise nkizwa ndashimira Imana imenye inzira tunyuramo ikamenya ibyo izadukoresha mu myaka turimo ikamenya aho itunyuza ku bw'inyungu zayo kandi ntitunabimenye ariko Imana yari idufite ku mugambi ntabwo njye nicuza ibyambayeho rero icyo shaka guheraho sinicuza ibyambayeho mu rugo kubera ko hari ikintu nahakuye kuba narubatse nkaba mu rugo imyaka narumazemo yego ntabwo njye nicuza icyatumye ashaka sinicuza kuko nakuyemo ibintu byinshi by'agaciro kandi iyo ntashaka ngo bingenderukere uko byangendekeye nari kuba mpombye kuko ibyo nungukiye mu buzima nanyuzemo ni ibintu bifitiye umumaro byagira umumaro abana banjye bigirira umumaro inshuti zanjye n'abankurikirana nta yindi mpamvu ituma munkurikirana ni ukubera amashuri nanyuzemo niyo ashoboza kubasha kukwigisha rero iyo ngeze hano nshimira umugabo twabanye nkamushimira kuko yambereye profeseri mwiza yanyigishije kwitondera amategeko y'Uwiteka anyigisha kubaha Imana yanyigishije ubuzima arankamirikisha ni profeseri mwiza kandi yaranyigishije anyigisha primaire yanyigishije secondaire anyigisha université ubu ngubu rero aho ngeze arimo aranyigisha amashuri akomeye cyane yo mu rwego rwo hejuru nko mu myaka iri imbere ndaba nicaye ku ntebe y'icyubahiro iteye ubwoba iruta iyo mubona nicaye ubu ngubu byose rero bituruka ku mashuri yanyigishije hari igihe njya mvuga ngo nimba umuntu w'umugabo nzamwicaza ahantu mugurire fanta kubera ko yaranyigishije mvamo umuntu w'umumaro nawe rero bikubere gutyo ntuzigere uhinyura profeseri wawe nimba ari umugore wawe nimba ari abana wabyaye nimba profeseri wawe ari uwo mukorana mu kazi nimba ari uwo muvukana nimba ari uwo muturanye nimba ari mama ukubyara nimba ari papa wawe profeseri wawe ujye umufata neza kubera yuko ari kukwigisha ibizatuma ugira ubwenge Imana rero ni ishimwe kuko yatumenye kera kandi twereza kuba abahanuzi bahanurira amahanga ndashatse rero ngeze mu rugo njyewe rero hari igihe abantu bicara bakaganira umugore wigeze umugabo ntashobora kubaho wenyine reka nkubwire kubo utabana n'umugabo kuko yagiye nawe ukagena umwe akajya ukwe ntabwo ari byo bivuze ngo nibo batabana dufite abagore n'abagabo batabana kandi babana nanjye rero nabanje kubana n'umugabo kandi tutabana hanyuma ibyo mubona ni nk'icyiciro cya mbere aho yagiye akana nanjye ngasigara njyenyine ariko n'igihe yahabaga ntabwo twabanaga stress zo mu rugo ntabwo zaje tugezemo hagati ahubwo natangiranye nazo hari abandi bavuga ngo iyo wigeze umugabo ntubasha kubaho wenyine hari igihe wibwira ngo wayigeze umugabo ariko ari n'umuntu uba warabaye umugore atarigeze umugabo ibyo ngibyo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yageze gute yatoyemo ubu ngubu ibintu mvuga hari abagore babyumva bakabisamira mu kirere kuko ubwo buzima baburimo bakarushaho kunyumva wowe rero wagashize mama shenge ugende witurize nyiramwi iyo utazi ibintu uraceceka ababizi bakagira gute bakabivuga ntabwo njyewe rero nigeze ntandukana n'umugabo ubu ngubu ahubwo nabayeho nk'utagira umugabo kuva nashaka Imana inkomereza umutima impa kwigira kumenya dore inzozi narose kimara gushaka narose ngo ndi gutondagira igiti ngo kirekire umusozi nako umusozi muremure ariko umeze nk'igiti kitagira ishami kitagira n'akantu bahaguyeho burya ari igiti iyo gifite ishami ubasha kurira ugenduka kera najyaga mbasha kurira njya kumanura inyayo nagiye gutashya cyangwa guhanura avoka najyaga nurira kandi nkurira kubi ayiwe data we haleluya hanyuma hari n'igihe igiti ishami riba ryarahanyuweho ariko ako kantu bahanyuka bagakandagiraho kazamuka uwo musozi wari umeze nk'igiti kitigeze ishami igiti kizamutse kuzamuka igiti kitagira ishami cyangwa kitagira akantu bamanyuyeho ngo uzamukireho uwo musozi niko wari umeze hanyuma ngo umusozi ngo nkawureba iniyu
ubundi busuko kuri umusozi ndamuterera buzamuka kumbe nari ngiye guterera umusozi w'inzara n'ubukene n'inkoni buryo ukubiswa uhaze ntacyo bitwara ariko gukubitwa nashonje kugira ngo babyita hatari nuko nongera ndota izindi nzozi nongera ndota ngo nari ndi mu iruhande rw'amazi menshi nyahagaze iruhande ngo nkajya numva umuntu kumva umuntu arimo arambwira ngo jya muri ariya mazi namubwiye ni nkoya ari nago njya mbinigiye nitinyira amazi kandi koko no mu bisanzwe ntiwashyira mu bwato ngo nzakugiremo ndakurahiye nagiye ku kivu barambwa bati ntiwava ku kivu utagiye mu mazi njyewe merita njya mu bwato ntimuzabaze no kuyegera byonyine njyewe ndabitinya naho bwaba ari ubwato bwa Titanic sinabukwinjiriramo kereka bambuke bakantera urushinge nkagenda ndi muri koma ntumva njye nitinyira amazi abandi bayagiyemo njyewe ndataha hari naho nagiye umwe afata hano undi afata aha ngo banjyanye mu mazi navugije induru niho bamenye ko ibintu ari seriye banjyanye ku mbaraga umwe ndamuruma naramurumye yarambwiye ati yewe ati utinya amazi wajya ngo yaraguhemukiye nuko noneho umuntu akamwa ngo njya mu mazi niho yatinya ngo njya niho nashidutse ngo y'amazi nayagezemo ngo ntangira koga ngo ndoga ntiyowe ndoga ndoga kumwe abantu boga iyo tuzi ko burya bitagoye yewe mbese muri make ndayoga ayo mazi yavugaga rero ibigeragezo ngiye kunyuramo ariko ashaka azabyoga cyo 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 ku buryo nta ruhama nyine icyo giti nacyo uwo musozi narose nawo wari ibigeragezo byose byaravukanaga hanyuma nza kongera kurota bwa gatatu ngo nibwo nari ntangiye ninjiye mu rugo nanone ubwa gatatu nza kurota ngo turi mu ishuri n'abandi bagore benshi mbibutse ko ishuri ndimo ry'urugo sha turirimo turi benshi nuko muzi kurambika hasi ibyanyu mukikorera iby'abandi kuko murakazi iri shuri turirimo turi benshi nimba utanaririmo murumuna wawe aririmo cyangwa mukuru wawe cyangwa nyoko wawe cyangwa na mama wawe niko byamugendekeye ubwo ari igihe mu mvuga nkagira ngo ni njyenyine byabayeho ariko burya n'abazi ko mutazwi reka tubigarukirize ahangaha hanyuma ndota ngo ndi mu ishuri n'abandi bantu benshi b'abagore turimo turiga dufite ikayi n'ikaramu hanyuma tugasubiza ibisubizo batubajije mbona umugore agiye gukosoza kuri mwarimu watwigishaga umugore arakosoza bahita babimwicira byose abona n'igice yongera gukosoza bwa kabiri barabyica arongera arakosoza bwa gatatu bagenda bamuha imikato uwo mugore bamukubitemo imikato bamukubitiramo imikato ishuri eshanu zose abyica hanyuma ngo uwo mwarimu watwigishaga arandembuza ngo nawe uje none aha ngwino nasanze mu ishuri ari ngewe uhageze ako kanya arambwira ngo nawe uje none aha ngwino ukosoze hanyuma ndagenda mushyira ikaramu n'ikayi arangije arandeba azunguza umutwe agira gutya ahita anyandikira 50% amaze kunyandikira 50% yahise ankora mu ntoki arambwira ngo ngaho genda wige neza ngo urabona yuko uyu nguyu yabyishe inshuro eshanu zose ngo ariko wowe mise nguha 50% ngo nugaruka ngo ni wiga neza urabona ko nzaguha 100% n'izo nzozi narose nkimara rero nkimara gushaka ni nabwo natangiye kujya mu rusengero ngewe namaze gushaka nari ntuje nta bindi bintu ndimo nibwo natangiye kujya njya gusenga mbese nta mwaka washize natangiye gusenga ntangira kujya njya gusenga mba ndatwise ntwita Charlene inda imaze kugira nimba ari ukwezi nimba ari amezi abiri cyangwa atatu nibwo nabatijwe mbatizwa muri ADEPR mu Nyakabanda maze kubatizwa mbere y'uko mbatizwa nararose umugabo wanjye yajyaga yicara akambwira ngo ndarashaka ko nkizwa nkava mu basilamu rimwe naramubwiye nise ko uri kumbuza gusenga kandi ukaba ari wowe wambwiye ngo nkizwe kubera iki arangije arambwiye ati impamvu nakubuza nashakaga gukizwa ni uko ntari kuzagushobora uri umusilamukazi kandi koko ntibyari kuvamo
kuko nanjye hari imbaraga zamboheye inyuma zatumye mbyarira mu nkoni nkabyara abana batanu izo mbaraga iyo zitahaba nari kwiyeranja kuko inzira zose zo kujya mu Egiputa natwe turazizi ntabwo yari kunshobora uko ni ukuri yari yarabaye mu itorero yari azi gukizwa icyo bimaze arambwira ati jya mu barokore ati none se nari kuzagushobora uri umusilamu yee nuko hanyuma yambwiraga gusenga akambwira gukizwa hanyuma nkumva simbyumva akambwira gusengera mu barokore rero iyo yambwiraga gusengera mu barokore hari ikintu cya mbere nahitaga ntekereza ukuntu abarokore muri ADPR hari abaturage nahita ntekereza udutambaro twabo n'ibijipo byakubita inkuku bigera hasi nahita ntekereza ukuntu nta fresheri bagira kandi njye narigiriraga umusatsi sokoza misitutsi nkanasukisha ndi umukobwa mwiza ubwo rero ibintu byo muri ADPR numvaga ari umwanda ariko burya biriya bintu reka mbabwire biriya bintu mwanga ni uko mutazi imbaraga zibamo kwambara shariya kwiyubaha ukambara neza harimo n'izindi mbaraga rwose zirimo ntabwo abantu nyine na bene wacu nabo batangiye kubishingukamo no kubijugunya ariko burya hari imbaraga za discipline yo mu itorero rya ADPR hari imbaraga zari zirimo abantu batarabitesha agaciro nuko ibyo bintu rero mumva kugira ku muturage wo muri ADPR no numva ntibimfasheho igihe kimwe nari ndyamye ijwi rivugira mu cyumba ngo umugabo wawe arakubwira gukizwa ukanga ngo kandi harimo abantu benshi bahorwa gusenga iryo jwi rero ryari iry'imana nunanira andi majwi yose ariko ntabwo uzananira ijwi ry'imana iryo jwi rero nararyumviye numva ijwi rimbwira ngo genda ukureho uwo musatsi wawe wogosheshe hanyuma ukizwe imana imbwira hano aho ngomba gukizwa muri ADPR hanyuma imbwira ko nzaba umunaziri wayo nahise ngenda njya gushaka umukasi nkuraho menshi nari mfite baranyogosha hanyuma ntangira kujya kwigira umubatizo ndumva nabampagarikiye ahangaha aho natangiye kujya kwigira umubatizo tuzaganira ubuhamya mu yindi episode izabikurikiyeho imana y'amahoro nibaha umugisha ni ukuri imana yakumenye itarakurema kandi kuremera imirimo myiza yo gukiranuka imana iragukunda kandi ikwitayeho igufiteho umugambi naho igiti cyashemutemwa kizongera gishibuke mana ndagushimye kubwo umugambi wangambireho kuva kera kwanyuranye nawe mu ntambara no mu bibazo bikomeye ntiwantaye mu nzira cyangwa ngo nte ku rugamba wampagaze huranyimana undinda inzira zose z'ibizigo nagiye nyuramo mana ukora iby'ubutwari kuri njye bugingo n'ubu ndashima izina ryawe rikomeye kandi ngushimiye aho wankuye naho ungejeje nari ndi guhumuriza imitima ibabaye nari ndi kubwira abantu kugira neza kandi nkomeje kwamamaza imirimo yawe mvuga ubuhamya ndasenze ndabusenge mu izina rya Yesu ubu buhamya bugende buhembura abantu abari bababaye bari mu karindagiza bamenye ko ari Imana yabateturika batabara abari mu bibazo bibakomereye bamenye ko uri umurwanyi ukaba n'umuneshi cyubahiro n'ikibi cyane mu izina rya Yesu ubuhamya mukomeze mu busangiza abandi muzakomeza kubwumva bwose kugeza magingo aya kandi mbafitiye n'ubundi ntaravuga ndetse butarajya ahagaragara bukomeye imana rero nibaha umugisha mu izina rya Yesu amen.